usibye ko nyakubaho abarimu barashima ko mwabahaye ariko njyanama n'akarere imishahara yabo barayikata nka salade turahamagara abantu gutanga mituweli mu kanya gatoya tunagaruka tutuwatanze mituweli yabuze imiti kandi mwamubwiye ko ufite mituweli atarembera mu rugo amafaranga yacu twarayafashe tuyaha RSSB kw'abaturage tugura mituweli hanyuma RSSB kukitishyura ese koko nyakubaho wa minister Sabe ubwishingizi bwa mituweli tubufate nk'ubwishingizi butari inshuti magara bubana nawe kugeza ku munsi wa nyuma Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahoze gare ya Kaki ahorohewe uri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka gushimira gukurikira ibiganiro bijyanye n'ibitekerezo bya Scovia uko abibona ariko nawe ukabwemeye kumwe igitekerezo kubibona ku ngingo y'umunsi Scovia wiriwe neza meze neza pe icyumweru giye kugisoza gute nyota ni yose nyota ngaho none se nayo impeshyi se iyi meshyi kari kuwa gatanu ngo ntuza ngo yageze ikana yigarira yasanga ibintu biradogereye abakozoma kantu uhagize nk'umuntu usesekara kankozoma kantu ikiza nuko ubwo ari inyota ntacyo umuntu ayikumara byoroshye ariko hari abana bafite inzara mbere yuko tuganira hari abana nabonye hari abantu nabonye baguha ibitekerezo yego ngira ngo n'ubushize mu kiganiro nk'iki n'ubundi twavuze ku kibazo cy'ibigo by'amashuri inzara igiye kwa igizonza abana ikibazo kiri he rero dufite ikibazo cy'ibintu bimwe na bimwe byemerwa ushyira mu bikorwa bidakunda uyu munsi abayobozi b'ibigo by'amashuri mu mujyi wa Kigali barahagaze babuze icyo bagaburira abana kandi abana bababwiye ko barya saa sita gusa tunibutse ko uruhare rw'ababyeyi mu mujyi wa Kigali ruri kuri 25% kandi mu ntara ngo ruri hejuru mu ntara reka nkubwire ibibera mu ntara umwana ntago yakoza kabuno ku ntebe adafite urudero cyangwa ibiceri ngo se narimo icyuho cy'uko wenda inzego zibegereye zabigenzura kwirukana abana ntibyemewe ariko na dayita aramubwira ati wiza n'ibintu by'imitwe amasaha yo kurya nagera nkubona urenga kwa mama wawe hariya mu mbuga bakagufungirana ntutahe kandi nturye umwana ataha yakamije akabwira nyina ati gese nshobora gusubira ku ishuri kwirwa inzara sinzabwirirwayo ikigali rero kubera ukuntu ngo abantu bose tuzi kubaha amategeko ntabwo bakwirukana umwana kandi niyo bamukingiranye ntarye iwabo bataratanze uruhare rwabo turasohoka tukavuga tuti mbega deregiteri w'igisami nuri karota aho kugira ngo babaze umubyeyi impamvu atazanye ayo mafaranga bakirukana deregiteri ku deregiteri barabareka bakabisangira byashira akabihorera ubu ba deregiteri barimo barareba abana kandi ubuze igitangaje ubu tugiye tugakora inkuru y'amazi batetse mu gishyimbo igishyimbo kiri mu mazi apana amazi ari mu bishyimbo igishyimbo kiri kwidumba mu mazi oye igishyimbo kiri mu mazi ntabwo ari amazi ari mu bishyimbo ukavuga uti dore igishyimbo kiri mu mazi deyiteri avuga ati uramenye sikovi ubeshya bibi kuko yemeye ko ari byo baramucisha uzibura ngo deregiteri wa Gakenke waburera watwemereye ko abana biga kuri yabagowe ubuze ibibazo akarere karimo kamubaza abana bicara migongo ikabarya umugongo barimo baramaza bati barababwiraga ni mukaso niso ikibazo ntago cyabaye ko wenda ubuyobozi butarageraho ariko nta nubwo barimo gushyiramo imbaraga ngo niba ubuyobozi bufite bike bufatanye n'abaturage binuga ikibazo cyabaye wavuze ko ibintu bihari cyangwa wemeye ndetse burabajya ngo deregiteri ahakana ati umunyamakuru ahagaze mu ishuri yaravuga turabe ati reka abana bicara neza
nibwo cyangwa se yari bwiruke ntavuge bunanje ndibaza ariko reka dusubire ku kibazo nubwo atari yo ngingo twifuza kuganiraho ari ku mujyi wa Kigali ubimenye nyakubyara rubingiso babyeyi mumenye ko abana banyu bajye bava mu rugo bariye ku ishuri nta kintu kiriyo bizaje ngiza zabikora iki none se aba amashuri ntari suruvanye n'inzego zibanze ushinzwe uburezi se ku mujyi wa Kigali nta hari no mu karere abana ntabwo ahubwo reka mbabwire ababyeyi mujye mu gitondo umwana ajya ava mu rugo niburariye icyamugeza saa kuma atashye kubera none cyagenda indi soma message aho ngaho deregiteri yanyandikiye message iravuga ngo muraho neza nyabuna wadufashije ukadukorera advocacy wenda school feeding na capitation ko byaboneka kugeza uyu munsi wa none abaduha ibyo kurya barahagaze kuko umuha bodo commande y'igihembwe akagenda zana duke ngarebe ko leta yatanga ari amafaranga iyo bitinze nawe yanga kubiduha nyabuna mudufashe Kigali tumerewe nabi pe ati ndi umuyobozi w'ishuri muri Kigali arivuge se narabikase rekaye eh utawurishyizeho bamuhitana ariko nubushize hano twarabivuze buracyo cyokora ntaho yanditse ngo hashize iminsi ngahe barabiduhaye ubushize cyane arabisibye ya araho yanditse namwe ati hashize iminsi mike cyagiye mu dukora ubuvugizi ati ibyo kurya byarabonetse n'amafaranga cyari gihembwe cyashize ubura no kuvuga ngo ahubwo icyo deregitera nsaba nuko buri gihembwe ngomba kuvuga ko ibyo kurya bitaraboneka bakabitanga mwoka byaramwe mwicishije ariko muzi inzara y'izuba muzi umwana w'imyaka 13 uri muri sogonderi zisaha zisasaba isamunani ngeze mu myaka yo kurya inyuma ya saa sita mwese mwe mubizi ko nta mwana wiga kuko twayavanye mu rugo tubatwa shizemo kandi turi mu gihembwe cya gatatu dutegereje ibizami abana bagomba kwimuka bajya mu wundi mwaka none barashonje mwuka byaramwe niba amafaranga hari ingengo y'imari ageni ibi mwakwishyuye wenda hagasigara hahanganye n'uruhare rw'umubyeyi usibye ko umubyeyi yakaba ari wayatanze imbere kuko umwana wagiye ku ishuri n'uwe hasigaye ya leta direkiteri aravuga ko ari aya leta buri n'aya leta ariya y'ababyeyi rero ntashobora guteka icyumweru ntabwo bikunda kandi mwibuke ko mwagabanyije na minirivare muhagarika n'agahimbaza musiyari ukuntu deregiteri yajyaga ajijisha akagakuramo akabwira abarimu ati yayandi naza nzayagurana none mwaravuze ngo ibintu byose mureke kubireba muturebe none ko babitegereza bakababura ubwo rero inama mpaye ababyeyi mumenye ko abana ku ishuri batarimo kubona ibyo kurya kuko uruhare nk'uko deregiteri yabyanditse rutaratangwa mu mujyi wa Kigali barwiyemeza mirimo barahombye rega barwiyemeza mirimo nibo bampereyeho banyandikira bati twebwe tuba dufata amakeredi twe turacuruza abantu ntabwo batwishyura basigaye batanga isoko tugatinya kurijyamo ntibajyana n'ibiciro biri ku isoko niyo dushyizeho ibyo biciro biri ku isoko iyo bizamutse baratureka tukirwariza ntibanashyiraho uburyo bwo korohereza kuko bagemura none n'abayobozi b'amashuri bageze deregiteri w'ishuri ushobora nuhura na deregiteri w'ishuri nigaburira abana saa sita ukabona aciye mu isoko cyangwa aho bacuruza ibintu ameze neza asuhuza abantu uzamenye ko uwo nguwo iryo shuri ryigenga nawe utegereje aya mafaranga aracunga nko mu gasaha 11 agafata igare nta nkuru mwabonye ngo akajya guhahaza hagaca mu gasantire abacuruzi bahuze hatagira umubona ngo amaze atise byagenze bite ko ntacyo mwampaye ati nyakubaho kandi ntikaraza cye karaza uko akimirira nta muntu wibuka agakuru nakabonye ku Nyarwanda ngo perezida w'ikipe ya Rwamagana ngo yaciye mu mujyi ari ku igare abakinnyi bamwirukaho ngo yarabambuye niba ari akakera niba yari komedi ntabwo nibuka naha rero deregiteri ngo yacyagacunga abantu bahuza akikoza ku kagare cyangwa akamoto cyangwa imodoka ye akabura bamubwira bati wa mukire tumusize hepfo harazamuka agahita aca mu kagate kwa tunda abana biti bituri akaba agiye yaza bati deregiteri ariko ntituzi aho agiye ariko yari ari hagiye mu nama ubwo ati bura ntiyagiye mu nama karerera atumubwira ko nshaka amafaranga ko ntabura ati naza ndamubwira atari kubara ubwo bagiye karere tu kandi ubwo ari inyuma ahantu urwo ni rwo bapfuye uri se capitation iza buri gihembwe iza buri mwaka ngira ngo iza buri mwaka kandi umwaka uburarangiye nyine barayikeneye cyanze bikunze ngayo nguko urwo rero ni rwo ruri ku ishuri mwababyeyi mwe mukora ibishoboka mutanga uruhare rwanyu ikindi cyo yongeyeho kandi ubu directeur ntiyemerewe kurekura abana ngo bajye no kurya iwabo yabihanirwa
kubwiriza nawe ngo se kwabaye nka wa wundi miremire umuriro nchire nchira karyoshye warakora iki ntafite cyo kubagaburira kandi yemerewe kubabwira ngo batahe bajye kurya iwabo kayo nguko buze ni scove ntibameze nkaba ngaba ari mu ngingo y'umunsi yacu arabandi bavuga ko RSSB ikomeje gutinza kwishyura amavuriro cyangwa se ibigo by'ubuvuzi ngurugero uyu nguye yagize ati ndi Kayonza ari ku muyobozi wacu yatubwiye ko fakture yo guhera mu mwaka wa yo guhera mu kwa mbere kugeza ubu batarishyura abo ngabona abo bari mu bantu bamerewe neza kuko nibo bantu bonyine RSSB bibereyemo make komeza ngugi ubu kubona imiti ni ibindi n'ibindi bikenerwa kugira ngo ikigo gifunctione ni ikibazo iyo ni centre de santé twese murabizi kugira ngo uzabone transfer ijya ku bitaro ni nka visa y'ibihugu bimwe na bimwe iva kuri centre de santé ujya ku bitaro uburwayi indwara ya kweri kweri harambwe ngaranza akabita ikinyoma cy'irwara gikaze kazahinduza ageze ku urumva ya transfer se kariyo bashyira dogiteri ngo barebe wa umere wa mwohereje uko yamwohereje amwohereje avuga ko arwaye indwara ikomeye muganga akayipima akayura bajye arabareka bakaboneraho bagashaka nindi iyi kabura ariko agapimisha n'izindi kugira ngo urusa bavi mu maso uwo munyakinyoma ko numva yabigize umwuga bagira ati harandye naha ngaha cyane cyane naho bakahiga bagasanga niho arwaye ahandi nta kibazo ngayo nguko ariko ikintu gihari rero ikibazo ngira ngo nejo muri turi mu nama nyungurana bitekereza n'umujyi wa Kigali n'amavuriro hari ibibazo ndi bushyire mu byiciro bibiri hari ho igikomeye cy'imibereho myiza icyo cyo perezida yagihaye umurongo yavuze ko muri envelope ni hagira ikiboneka bazareba ndumva biri hafi yavuze ko muri envelope hafi ntiyarivuze nari imparisa ati yaravuze ati muri envelope ni hagira ikiboneka aba bantu nabo tuzabitaho atirega nabo barimo ejo muri twagize nabo harabura igihe gito nabo bakavuga bati byanze usibye ko nyakubaho aba barimo barashima ko mwabahaye ariko njyanama na karere imishahara yabo barayikata nka salade barayigeramiye barayikata nka salade n'umundi bikarangira umuntu afite umushahara wahozeho kera habonetse impamvu zo gukata ikibazo cyo gukata igihe kubihame se umushahara w'umwarimu niwe uvogerwa none se nibo bagura amabati yabatishoboye ubu gihe cya mituweli ubwo kigeze barabakata ya mituweli babakatangwa y'ibibina abakora ku bigo bifitanye isano n'amadini ngo babakata n'icya cumi cy'ituro namwe mutekereze icya cumi cy'umushahara niba umuntu ahembwa ibihumbi ijana na bingahe n'umunani bamukata igihumbi bamukata ibihumbi icumi na magana angahe na magana inani niba ntibeshye ku cya cumi akaza agakurwaho bine byo kugura ngo mituweli sibyo agakurwaho bitatu byo gufasha abatishoboye kubakura mu manegeka ahakaza hakavaho ubwo na ejo heza hakaza wenda hakanavaho hakavaho na bitanu by'umunyamuryango wa mwarimu sako ubwo ndacyavuga amafaranga yose ari kumushaka nsurumva ibihumbi makumyabiri na bitabirindutse none surumva umuntu atamaze kugera mu bihumbi mirongo irindwi ari gusubiraho yarari abari iki ni ikibazo nacyo kiraho sibyo ubwo na RSSB nayo yatwaye yayo nyine bisanzwe ayo nari mu itegeko hari ayo itegeko rigena hari nayo njyana amaze uturere zigena ba mwarimu barageraniwe nyakubahwa njyana migateranira umushahara w'umukozi kugira ngo umenye ko bari seriye nubwo kamverope mwarebyemo muri amverope perezida yatubwiraga yarebyemo babonamo aya mwarimu ariko nyakubaho amugeraho ntabwo arayavuye muri amverope warebyemo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu namukubise kopi y'abarimu buri munsi batwandikira ndamwohereza kuri WhatsApp minisitiri w'uburezi nawe muha kopi buri munsi muribuka ko hasohotse n'itangazo ngo barekeraho gukata abantu sibyo ariko biri byari mabonesho ngo abanyamakuru mugire umunwa mubanze muceceke nawe iyi gahunda yarakomeje ubwo n'ibindi ntavuze byinshi bakata niyo menshi se nibo bahembwa menshi cyane uko ari benshi nuko aribo bantu bakontororwa n'akarere nk'abakozi b'akarere mu buryo bworoshye kandi ari benshi kubageza ho akantu biroroshye urumva uvuze ngo urakata abaganga b'akarere akarere kaba gafitemo bacya benshi abari abarabisi burya akarere nyabu ntabwo ariko kangaje hashobora kuba ari arabisi itanga umuganga hakaza rero
mwarimu we uzi ko akora nubwo yakorikiza muri rebu ariko aza muri ntuzo ya karere stati usangi yene ku karere ni ku karere rera urumva na muza amashuri aba mu karere muza barimo ikintu bangana za nyanyazi za kizose wa mugani w'abana na iniyazi bayitaga nyanyazi zikuzura bafite ibibazo byabo ariko kadusubire ku cyamituwere n'amadeni impamvu ikomeye ishobora gutuma imyaka yose twavuze ngo turajya kwa muganga ndibuka mu kiganiro na minisitiri w'intebe gishobora kuba ari nacyo giheruka hashize iminsi bazongere badufashe twongere tumugira ibyo tubaza kuko hari ibintu tugomba kumubaza rwose ko ba minisitiri bo bamwe na bamwe twarababuze kukijyanye no kubona imiti umavuriro ejo habaye ikiganiro n'itangazamakuru twahe dufite minisitiri muri ministeri y'ubuzima ari ariko kubera ko aremukuru ari umuvugizi wa guverinoma wungirije yaje akaturunda twese kubiza yajyaga kuvuga buri mwanya akatwibutsa ko tugomba kuguma ariko buriya nyakubahwa minisita Butera iyo umenye ibibazo twari dufite harimo nibi nagombaga kukubaza ariko nyine ukuntu kubera ukuntu are nisi aba yaturundanyije hano akavuga ati tujyana mu rupangu rumwe ujya mu bizi ati biguruka mu katamababa bose bagume hano bagume muri zirigora amazi yamanukanye nimwe yaturundiye ikibazo gihari gikomeye imiti yarabuze bakajya no kwikopesha izi centre de santé n'uturere bikikopesha muri farumasi z'uturere uture tukavuga tuti ntago twaguma kubakopa kuko ntimwishyura bayigira batese cyangwa niho umugenzi uzima arasanga imwe yarabure yaratero iyi imiti iba yaraguzwe amafaranga ibikwiye kuhava nayo yishyuwa ndi sibyo ariko ijya ku twebwe rero buretse gato amafaranga yacu twarayafashe tuyaha RSSB twabaturage tugura mituweli hanyuma RSSB kukitishyura ubundi kibazo kiraha amafaranga ko twayatanze ya mituweli sibyo nubwisungane inzego zitandukanye abakozi ba leta barimo nabo barimo bakatwa ndi mafaranga yo kutwunganira sibyo leta ifite nayo budget zikavuga iti bitatu sikovi yatanze ntibyamuvuza indwara zose n'umuryango we reka natwe twongere wenda leta ifite ayishyiramo leta rero ni soko idekarare ko bitatu bidahagije idushyire mu byiciro byo kutanga binyuranye yivuga iti kuva kuri rimwe kugera kuri gatatu baratanga bitatu kuhera kuri samu kuzamuka baratanga icumi kuri buri muntu mituweli kubera ubushobozi uko tumeze dutanga ubwishingizi ariko natwe tuze guhabwa serivisi zirutana kuko na insurance zigenga nazo zitanga ubwishingizi ariko abantu bavurwa mu byiciro bitewe nayo batanga gusa ibyo wenda kubera ko leta yitabikoze ikavuga iti abaturage bose bagendere hamwe tuzajya tuyunganira nyakubahwa leta uyu munsi ku masantre de sante ntago hari imiti hari ibibazo bihari hari RSSB yambuye abantu kandi nayo iri gutaka ubushobozi buke aha ndaguha nk'urugero Scovi ntiwibuka umurwayi duherutse gutabariza mu bitaro bya Ruhengeri tugaragaza ko yatangiye kubora wa wundi wari warazize minisante kadusamira hejuru ngo mwibeshye ngo kugwira ibiti byarege wagwiriwe n'ibiti byarege igitifu w'umurenge yabateruje ipoto ari abantu bari mu gasantere bisanzwe abandi bari ku igiti ntibamubwira kimugwa ku mugongo ajya mu bitaro aboreramo imyaka 8 aho ikibazo kimwe mu bitaro ariko yari yaravuyemo yaratashye oya aba mu bitaro iyo myaka kuki se batamuvuraga bwa bushobozi mituweli se ntivura muganga yagenye yuko se Faisal bagenye yuko agomba kubagwa umugongo waturitse bamuca miliyoni zigera niba ari muri 12 niba ari 10 sinibuka neza umubare icyabayeho nuko ejo ndi tumaze kugaragaza ikibazo bihutiye kumujyana ku bitaro bya Ruhengeri kugira ngo avurwe bya bikomere byari byarabayeho kubera kuryamye cya Karongi kubera kuryama iyo myaka yose aho aryamira hari atangiye kugenda hangirika ubu none bamuvuye bya bikomere baravuga ati none wajya kuri ya gahunda yo kuzajya kuvurwa Faisal ageze Faisal bamusinyira bati okay genda ubwire mwasirere cyangwa se RSSB kubera ko ari mituweli ukoresha bagusinyire tukubage ukire usubire mu buzima busanzwe yagezeho RSSB turakiyubaka wihangane sa sinjya nkunda abantu babeshye igisubizo ati turakiyubaka oya impapuro hano turazifite turazishyiraho
zanditseho kuyiwaka yego turakiyiwaka wihangane oya samu kintu kiri wa wenda umurwayi kubyumva nabi byo ndabyemera umuntu yarwaye yumva nibidahari urabona ikintu kikubwa ko umuntu yarembye hari n'igihagira rya hagahwera hembuko ikiza nuko atari we wigiraga ku SSB yoherezaga umuntu kuko urwego ari hari aryamyeho ntashobora kugenda akagenda bakamuha icyo gisubizo yaravuze none se ubusari yasubiye ruhengeri kuryama mu bitaro yego ubu muganga muhuduti dutuma ibisebe bitaza nuko kugeza umunsi azahamagarwa na se ujari we Yesu ya gahunda yo kukare rubizi ko umunisanto yunganira abajya hanze igihugu hanyuma leta muri minisiteri y'ubuzima ikunganira abavurirwa mu gihugu kwako badafite ubushobozi batishoboye minisante ministeri ubwo rero minisante ibinyuza mu karere akare kakagira ingengo y'imari yabyo akamusanze rero katera gati muri azabashaka waragiye haragiye yakaba yagenda se koko RSS birakiwaka cyangwa irakiwaka inzu naso zitagira isoko zunguka zero nibice bashoye miliyari na miliyari ntabwo mbyibuka mu nteko basanga ibyo bashoye bunguka zero nibice ariko reka twe sa nkunteranye na RSS bitwe kujya nta muntu ubundi ureba ku masahane y'abandi sibye kukwishingira ibindi tubona si mu nzu ibamo reka tuve ku mari z'abandi twigire ku miti n'abarwaye ako nazo turabanye mu ryango bayo wenda aha ibyo reka tubireke reka gye nisubirire ku miti yabuze n'uwo murwaye ese koko nyakubaho minister Sabe uyu murwayi duje gufotora ikibuno cyashwanyagurutse tugishyire kuri YouTube ku mbuga nkoranyambaga dutabaza abantu tumuze tuvuze umuntu wari ufite ubwishingizi ese koko ubwishingizi buvuza umuntu ku ndwara idakomeye ubwishingizi bwa mutuweli tubufate nk'ubwishingizi butari inshuti magara bubana nawe kugeza ku munsi wa nyuma n'ubwishingizi bubana nawe wariye ibijumba bitaronze warwaye inzoka bakaguha duhagarika ibintu byo gucisha epfo bya bindi Senderi yaririmbaga turi mu muvuduko ni nubwishingizi buvura guhagarika diare nubwishingizi buvura iki ese koko umuturage afite ikibazo cyo kutabasha kwivuza malaria cyangwa arafite ikibazo cyo kutabasha kwivuza uwo mugongo ugiye kumara imyaka 8 ntekereza ko nabaganga bumvisha umuntu maze imyaka 8 sibyo kajya ngo numwe kukidendeza icyo harya we yamaze yingahe 38 yego aracyabura myinshi uyu muvandimwe none se nk'ubu Sabe yagaragaye akagaragara nka mwene Yosefu ministeri y'ubuzima yabikoraho iki kandi diringa n'ibijya hanze wabwiye ko azajya ku Faisal yamubwiye yuko bafite ubushobozi bwo kumubaga agakira yego bikira mareho kibeho miliyoni zingahe ziri mu 10 ubu tugiye gukora kampeni yo gushaka amafaranga kuko ubwishingizi bwa RSSB ni inshuti mugenda nuri muzima urwaye umutwe ariko iyo urembye ntiza ubwo se wone umwishingizi murinzi so nu nawe singi buse numu numuzamu reka nkwereke buri umuzamu baguteye mu rugo yajya avuze indura ati nyamara mu mutabare sibyo ariko si utabara RSS bishobora guseruka bishobora gutabara ukomeye ryari ha hari kushoze bungana niba uyu muntu bisaba miliyoni 8 zonyine ngo umuntu abagwe asubire mu buzima yagwiriwe ni poto y'amashanyarazi si gito yamanuraga bakijyanye aho umwobo bawucukuye hari kampani irimo kubaka ariyo rege ntiyigeze igira ikitabara kuri uyu muntu sibyo hari akarere babonaga umuturage abaye umukorerabushake ateruye igiti kimuciye umugongo nubwo akarere gafite inshingano zo kwita kuri aba baturage ariko iyo harimo n'akarusho ko yaguye mu mirimo yabo abo bose baramwihoreye na RSSB yari ihanze amaso izuba rirarenze bihangana barakiyubaka RSSB oya ariko ibyo bintu ntabwo babivuze sojo ndahire skov oya ndashaka ubuntu uburyo urahiramo kugira ngo abantu bumve ko icyo kintu kuko ntabwo nimvisha ukuntu yababwira ngo iracyubaka n'amagorofa yubatse ahubwo ndivuga iti turacyubaka naho ibyo kuvuga ngo iracyubaka haba arimo gukabya inkuru kandi inkuru zikabije urabizi mugisha yakwica ndavuga RMC ikindi kigaruka yego mu gihe ibitaro rero by'uturere biberewe mu mwenda na RSSB ikibazo kizakomeza gikure kugeza ku munsi abantu basigara batabasha kwivuza namba
Iyo turimo tuvuga ibi mu mwaka urangira tugomba gutanga mituweli. Birasaba ngo inzego zikore ibishoboka zivugurura iki kintu zihute. Bara turahamagara abantu gutanga mituweli. Sibyo? Mukanya gatoya tunagaruka tutuwatanze mituweli yabuze imiti. Cyane. None se ubwo umuntu utarimo gutuma kutishyura ibitaro n'aya masantre du sante na poste du sante ngo abantu babone imiti. Ntarimo gukora anti campaign mu buryo buteruye bwo kutubuza gutanga mituweli. Niho umuntu yaratanze mituweli akajya kwa muganga rwaye malaria yahagera bati nta kwarite imihari. Sibyo? Bakayimwandikira akajya ku gasantre akayigura 2007. Yatanze bitatu. Kandi mwamubwiye ko ufite mituweli atarembera mu rugo. Akagenda. Ubwo ni bibaye 10. Bugacyo umugore we akajya kubyara yahagera akavuga bati serumu zashize gantazo urajya kuzigura kuri farumasi. Akabizana ni murimo muramuremamo imbaraga zo gukomeza gutanga ubwishingizi kandi butamwishingiye abakikije uyu mugabo wagize ibi byaga afite mituweli akabasubiye mu rugo kuryama atavuwe kuko mwanze kumusinyira ngo muracyiyubaka niba koko ariko yabivuze cyangwa tuve kubyo kwiyubaka mwanze gusinya muvuga muti ayo wivuje yararenze ntabwo birengaho ubundi se niba tubwire ubundi katubaze umuntu yemerewe kwivuza amafaranga ngahe watanze mituweli kugira ngo nubone ugiye kuyamaramo vuga utubuka ntangire nikore mayo nari narishingiye arashize cyangwa niba hari n'igipimo cyayo dutange menshi kugira ngo tugiremo igipimo cyinshi none sasa bibura igibisaba se yuko twakongererwa niba umuntu watanze 300,000 atemerewe kwivuza kurenga 3,000,000 nge nka bashaka kuzivuza kuri 15 ntange 15 igihe uzarwara ni ntarwara agumemo impamvu yitwa se ubwisungane mu kwivuza niki nuko iyo natanze niyo watanze ntabwo twivuje niyo bagomba kwegeranya bakavuza uwo ariko ikibazo ntibana muvuje nibitaro bindi bisanzwe bya leta n'imiti ya malaria yabuzeyo inkorora abana ni zose kora kubura ku imiti nako hari ukuntu bavugamo abo akagambana k'ibitaro n'abayoboye amafarumasi banyirayo kimubwira ko imiti yashize ntabwo none se yambwira ngo imiti yashize wari wabona batubwira raporo yiyapfiriye mu bitaro imiti yose ifira he muri stock ko bwa binagomura kubwa binagomura byibuka bavuga ikibazo cy'imiti yapfiriye muri za stock kandi yango ashize igihe batakora raporo y'imiti yapfiriye yo ahubwo dufite ikibazo cy'uko yabuze no muri kamera amaze aruyogeye bivugwamo aya ni kamera cyakigo cy'imiti sinzi ukuntu bakita ikibazo rero kiraho ariko noneho n'ikindi gikomeye kiruta ibindi tuve no ku miti n'ibindi bikoresho by'ibanze byabuze kuko RSSB yambuye amavuriro kandi ubushize ntuza umugenzi w'imari ya leta yatubwiye ngo leta ntiyambura ubu leta ntiyambuye indi leta ntiyambuye nako irasigara n'iki uyiriyambuye ntabwo yambuye indi iriyambuye umva RSSB niba yambuye ibitaro ubu leta ntiyambuye se ntekereza ko inzego zitandukanye mushobora kuba mwumva abaturage baza bavuga bati mukavuga ministre akaza ati ni ikibazo cy'ubwinshi bw'abaturage ati hari igihe nyine haba habayeho kesi hakabura utunini cyangwa umuti runaka ariko muri stock hari kandi umurwayi ari bwaje tukamwandikira ngo bayagura hanze ariko ntago ari ibintu bitinda saba kaza kabisobanura ariko muri cabinet ntabwo ariko bimeze ahubwo urabona ubu kuntu ubundi abadepite akazi bari bafite bateganyijwe karashize kashize wabonye se umuntu amenya ko abagabo batogosha intuza manda yarangiye ubu bari mu mwaka w'inyongezo uyu mwaka w'inyongezo badufashije bagasura amavuriro ko harimo abari gusura n'amavuriro ibijyanye n'ubukerarugendo muho ubukerarugendo RSSB ikorera ni imishinga yayo ene ariko nidufashe niba mu byo bategura bataramara gukora plan y'umwaka w'inyongezo bashyiremo no gusura amavuriro banagere ku mavuriro ikibazo nabo bagenda nk'abakwe basaba gutegurirwa ya papa tugatera insina bagashakamo abantu bakenye imishanana tukabyina yimanukire nka Diane Gashumba wigire ku bitaratinje kwivuza agasanga ibara ryaguye cyagiye kumuhima bakamureba bati nkandese bakajya witwa nde bakamaze ngo witwa nde ngufite ubuhe bwishingizi undi ati mfite mituweli eba wicaye aho turaje hanyuma hakaza undi muntu yamukubita amasaka asanga ni ministre agahera uwamwirukankanaga ntiyaraze ko ari ministre
ariko nyamara mbambona atura muntu yicaye hano kuva rya amazu mwanya uramuzi ati nako simuzi ati na wa mwakiresa ati namwe muntu yicaye hanyine mbanze ngira uri murakurikiza agwa muri ko agahita yunama ku mashini akambwa ati uriya ni ministeri wa ukamfa rapfuye aba depute nabandi bayo bamanuke nka bagiye kwivuza ni mushaka ukuntu mumanuka nka bagiye kwivuza abashaka kumenya ikibazo nko muri iyi minsi mwafashe nibura njya nibuka ni député barekana avuga ku kibazo cya transport yigiriye inama mu gitondo aratega atega turuka nyamirambo harya hafa gutyo numvise avuga ajya mu mugi ajya ku cyapa we ajya ku cyapa abantu bararira abaraho bakajya avuga mboka ntege moto ngo ayo nibutegeshe nimbwo ndaza namaguru ajya aho ajya ku cyapa agera ku nteko nka saa 5 yabizicyuye batize kuje atubona teze bisi kandi naviriye mu rugo isaha naje mu izina ry'abadutumye naje mu izina ry'abadutumye tubaha atumuturage bavuye iwe saa moya ziwacu ku nteko ubageza ubarahageze ni abadepite nibadufashe batonda umurongo kwa muganga bivuze noneho biyandikishe babaha imiti wenda muganga amubwira ati bakora iyo seance hagira ubikora rwose n'ubishaka bye kuba biri muri mandate ya mi nuko yagenda izina baribona nuko bakakansa amadosiye yewe nza abadepite benshi ngenza abadepite abantu benshi harimo nabo bo wahura nabo ntubamenye harya umuhagara urubyiruko njya mubona nsuza ariko ntako ndibuka namazina ntacyo ubwo umwibuka urabona nk'uyu wavugaga ibintu byo kogosha intuza naramurebye mbona sindamubona avuga se nuko mubona mu nteko wabimenyere banita se wa challenging naramurebye biranga ariko nabazwe nimudufashe mujye kwa muganga muturebere noneho mugaruke mu nteko kwa kundi bavuga ngo nta muturage wagutumye uvuga uti nta wantumye ariko hari ibyo twabonye mu byegeranye mwese nubwo byaba atari siyanse y'inteko mubikore ku bushake bwanyu nimugere kwa muganga muri weekend muri aya mavuriro ya leta haho nibindi murebe abantu bahari poste de sante zirafunga nyinshi niba nazo centre de sante abaganga baragenda hasigara umwe ndagira ngo nkubwire abo baganga uvuga niba kwa muganga hari abaganga batanu ndatu sibyo harimo wagiye muri konje sibyo muri 13 bemerewe cyane n'ababiri ariko bafiteyo nka batanu batandatu hari uwagiye muri konje ishobora kuba ari niyo ubyeyi imara meza ya batatu hari uwarwaye bisanzwe birashoboka sibyo ugize impamvu itungura titireri yagiye mu nama musigaranye bangahe kandi nawe hajya ajya avura ntabwo ajya ni muganga nawe aravura ntihasigaye batatu hari urimo gukingira imbangukira gutabara iri gusona uyu mbangukira gutabara wenda izanye n'umurwayi wayo wenda bo ntayo bagira izanye n'umuganga wayo umubyeyi uri kubiserera hayinjiye umubyeyi ubyara ubwo Benjamin aho arakorora nzanye umwana uhera kubera umuriro kandi ubwo kuri farumasi nta mufarumasi tugira nitwe turi butanga imiti uwo muganga yakora iki uri kubakira kandi iyo situation yayibayemo kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu aruhutseho ku cyumweru biragenda bite ibyo byose nibimara kuza byiyongera RSSB yatwambuye tugase RSSB yatwambuye buriya ese ubundi buriya bajye babwira centre de sante zikajya gufata imiti kuri district ya farumasi hanyuma bakajya batanga ama proforma n'ibiki bakazishyuza na mu mafarumasi y'uturere byashiramo ye buriya suzi ngo banze kubihuza batabeye ko bayividura batongeramo tukagwa muri krize yo kubura imiti ahubwo ni ukwibaza muri RSSB hari ikihe kibazo ese bishobora gusanga tuyirenganya sikovi ari amafaranga dutanga itayabika se none se amafaranga yacu buriya aho afite aho ahuriye n'ishoramari ryayo ya mituweli none se niyo yabaye make se leta inkunga itwemera ntiyayishyiraho murumva ibibazo nibaza abo nibo babisubiza nibyo abaturage twese twibaza mudufashe RSSB bidusobanurire bigenda bite ngo yambure ibitaro n'uturere izi gutandukanya amafaranga y'ishoramari ryayo n'ay'ubuzima bwacu ntabwo byayinanira hariyo abantu bazi kubara amafaranga hanyuma zo bipfira ariko ikibazo gihari n'ubu cyayobeye abantu uturere dufite amafakitire bakora RSSB noneho iyo direkiteri ari umujyama cyangwa umuyobozi w'ibitaro nyine aguma atereta yenda bakaba bamuhayeho duke noneho reka ibitaro babikozemo sikovi udafite umuntu baziranye muri RSSB umwaka ushira utishyuwe
Ibi bajya bavuga akavuga ariko ibi bitaro byakinihira ko bitagirwaho. Ese kinihira dufite facture 20 za kinihira. Noho bazaze ukagera kuri kinihira umubyeyi aza kubyara. Nta gazi hari. Inzu zikaba ni nziza leta yashyizeho ibikorwa remezo igiki ariko birimo imbere. Bifitemo ikibazo. Bifitemo ikibazo ariyo mpamvu tuvuga ngo inzego zitandukanye nyakubahwa minisitiri w'intebe banyakubahwa abadepite n'abandi mwese mufite inshingano mu kubaza minisiteri y'ubuzima mufite RSSB ibarizwa mu kiki uburiye ibarirwa mu kiki mini kofini bwana buziheri amafaranga yacu habari yako ufite ingengo y'imari RSSB dutwaye ya mituweli ubwo se murumva turi wasanga tuyirenganye. None sa ya ndi tutanga mituweli barabanza bakayacuruza. Muri zanzu zunguka zero nibice. Asaba yavamo iki? Ntago yacuruza. Bitatu byacu yavamo iki? Eh ni menshi. Ahubwo ikibazo gihari. Reka rombere kuntu abaturage tugiye kubigenza. Twe munza dutanga mituweli tubone icyo tuvugiraho. Batazajya bamura ibitaro bitwaje ngo ntitwatanze mituweli. Umuntu ashobora kuza. Buriya Kigali igira ibyayo. Usanga Kigali igihe cyose mu gutanga mituweli biri hasi. Ariko ngo impamvu babara imibare y'abaturage bakuramo izindi insurance namwe n'umubare ni muke. Ariko nge mba numva bakwiye kubara. Nka Kicukiro yarabivanguye, yavanguye irondo n'ibisambo. Eh. Ku buryo bagomba kumenya abatanga mituweli ni abantu 10,000, none abatanze mituweli ni 3,000, abandi barasigaye. Yarabivanguye itiza ku mwanya wa mbere. Nayo rero bivangu n'abandi n'umujyi wa Kigali ubivangure. Ariko abantu bose mureke dutange mituweli tunishyuze baturi mu mwenda. Urega hari umuntu uri bwumva ikiganiro avuga ati nta miti haba niki umuntu utatanze mituweli nta yemerewe gutanga comment kuri ikiganiro kuko nta yawe ariyo umuntu uziko atatanze mituweli no comment kuri ikiganiro keretse umuyobozi ariko utanga inama y'ukuntu byanoga biza ariko ntuzuvuga ngo ngo baratwambuye ngo twabuze imiti umutima nama wawe urabukubwiza ukuri kutari mubakiriye ba RSSB umuntu utaratanze mituweli kandi ukwiye kuyitanga ntuvuge ariko ufite izindi ubundi bwishingizi waze tuganire n'uwatanze mituweli ariko ni ikibazo RSSB nifasha abantu pe ni inama y'umujyi ejo ubundi abantu bose basubiraga ku mafakture ya RSSB noneho minikofini kavuga iti hari ibitaro bifite ibindi byago n'andi mavuriro umuntu imodoka iramugonze cyangwa basanze umuntu ku muhanda urwaye baramwirukanganye bamuzanye kwa muganga turamuvuye tumwita nta n'umuntu hari ushobora no kwishyura naya yandi 10%. Nta mituweli nta n'10%. Nta n'umugemura bumvira. RSSB ntibayishyuza kuko uwo muntu ntagira mituweli nta n'umuryango we ngo wishyure uwo nawe ibitaro nibyo byamwimenyeye. Fagitire ni yabyo. Mu bantu bafite igihombo kinini cy'abarwayi batazi iwabo kandi badafite uwo bishyuza. Ariko bivuga ko umujyi wa Kigali ukwiye kwishyuza ubwo ni minikofine nyine n'abandi kwishyuza leta ngo ifashe ibyo bitaro ni ibitaro bya Karayesendera kuko hajya abarwayi bo mu mutwe bajyanywe n'inzego z'umutekano zabakuye mu muhanda n'ahandi nta mituweli niba barara nayitanze nta ubizi kuko umuntu ntazina nomero yiranga muntu ntaki bira bitaro nabyo biri mu bitaro bihora byugarishwe ibindi bitaro byugarishwe ni ibya Muhima kubera Nyabugogo. Umuntu uvuye mu ntara akaza akaharwarira akaremba baraterwa bagaterekayo bati watanze mituweli atereka iwanyu ni Nyamagabe ugira mituweli ati ntayo mfite iwanyu se wabahamagara bakagira nicyo ati ntabo akaryama kera kabaye bitaro byashoborwa bititaha bitukugira dute hagataha indi mufatira Nyabugogo batizana mituweli ati ntayo bati bakabyara umwana bakakira ibitaro bifite ibyo bibazo bigahemba noneho tekereza kuba wakira abantu batagira ubishingiye nabo batari yishingiye ukongeraho n'abafite umwishingizi n'umwishingizi nayo ntakwishyurire ku gihe ngo nihura utwo duke ufite ubashe ko kutujira sikwavu byashoboka ko buri munyarwanda yabona amafaranga ya mituweli yego akwiye hari ibintu tugomba gusimbuza ibindi ukwiye kugura icupa ryo kunywa ufite mituweli icyo cyumvikanye ibyo ntawe uzabigenzura. Oya ntabwo dushaka abagenzura turashaka ngo umuntu yibere umupolisi wowe ugiye kugura icupa ry'urwagwa irya pimusi iryiki watanze mituweli wowe ukwiye kwibera umupolisi kuko nta muntu wari wo kuducunga ubundi se ninde ukunda ubuzima bwacu mbere yuko
ugura icupa ryo kunywa ginzoga banza ugure mituweli uwo numwe icyo ni cyumvikanye icya kabiri mbere yo gutura ituro ry'ishimwe urareba amaturo tujyana kurusengero banza ugure mituweli kurusengero nta muntu wagira nta mituweli ntibari yose pasteur atarabigenzura pasteri ntabwo ari wowe kubigenzura wowe ubundi uguri mu kristo nyine muri we ntagira umutima wo kujya baza mu rusengero ubwo nyine nabo batangira bavuga bati tugeze mwanya w'amaturo ariko umuntu utaratanga mituweli ubanze uje kwishyura mituweli uzatura ubutaha icyo si cya kabiri mvuze abantu bagomba kuvaho icya gatatu sibyo ikibura bakarya niki sumunyu niba ufite indi myenda wambara mu ruguraguru wa gatatu utaragura mituweli kubera iki nubundi kuri uri kwa muganga uryamye bakorosa amashuka gura amashuka menshi kuko iyo myenda ntuzabona kuyambara warwaye dutekereze ko kubona ubwishingizi bwo kwivuza ni ingenzi ariko bidakuraho ko RSSB tuvuga none hako itishyuye nibura tuyishyuze dufite icyo twanayihaye abantu batangira mituweli cyari rimwe nayo yabonera rimwe dutane tuvuga tuko ahantu hose bishyuye mituweli 99% ku ijana wowe kuki utishyura 99% ku ijana ku bitaro n'amasantere do sante igaragaza niba koko ari make cyangwa ivuga iti ni make y'abantu batanze twarayishyuye kandi abantu baracyarwara nayizane nka proposal bazamure contribution rega mituweli twatangiye igihe twayihereye ya bitatu imiti kwarite migura bitatu bikabigura birindwi cyo murakibara kwarite migeze kuri birindwi icyo nacyo murakibara iyo bavuga ibiciro by'ibintu ku isoko n'imiti irazamuka ubwikorezi burazamuka n'inganda zirahenda ibyo nabyo mukabibara woya ntagaru kuyirenganya niba ari ikibazo ari iyo krizi ihari nayo niyidekarayo nk'uko twese tudekarara ko ibirayi byahenze aho se wandusha wa mugabo avuga ko ibirayi yabimanuye byaje kumanuka naye akawunga ye nyamara uri ndagenda bakamani mbarangire ninge mu iduka rye koronka ruca uyugiye wareza gatuza ngo ngabitsinze yaravuze ibiciro byanga bitsinze biri bakurangira kuri iduka rye kuri minicom nange ariko nakoherezaga naha rero RSSB ushobora gusanga nayo batwohereza kuri RSSB kandi ikibazo kiri mu batanga mituweli ariko reka tubanze turebe amafakturi ifite niyishyure pe niyishyura abaganga bararira umuntu aramugera imbere akabura uko amugira kuko nta buryo buhari sikove mu gihe dutegereje ko biyishyura cyangwa wenda bagaragaza n'ab'ikibazo bafite dushobora leta igatabara kugira ngo leta itabara rega leta yatabara yashyiramo twamenya ko ari ikiza nacyo ikadushyiriramo ariko ayo bazatanga mu biza byo nabonye atazapfa icyo cyishyuwe hari umuntu wakabyimbye kagafagitire nabonye niba ari banki y'isi yakabyimbye miliyoni 200 z'amadolari muri miliyari 200 kandi babaraga 330 na zingahe umva dusigama gatonya ngasa utubyihorere nkuko minisitiri yabivugaga ati ni ibyo turimo tugenda tubara ariko nibigera mu nyigo bishobora kurenga hari izihari ariko hari n'iziba zishoboka kuba kuko biriya biza ushobora kureba uvuga uti ikiraro yaragikomye turabona gihagaze ugasanga birasaba kuzasenya umusozi burundu bagashyira hasi kugira ngo n'ubundi icyo babubaka kitongera kikagenda hari byinshi bigomba kuzakorwaho hariya twagushije ishyano sikofere kangushimire ni kubibona kadushimire abantu kandi twizere ko mu by'ukuri RSSB bifashe abanyarwanda dutanga mituweli twishimye dukwiye no kubona imiti twishimye nk'uko sabe minisitiri yabivugaga ati umuntu naza kwa muganga mbwe muti mwakoze kuza kandi uzanagaruke n'ubutaha nugira ikibazo nugira ikibazo uzagaruka ese uragira ngo ubwo nkuvuye ngo ugende ugiye oya nugira ikibazo n'ubutaha uzagaruka ku buryo umuntu ava kwa muganga ahishimiye isuku yaho yajya no kujyayo ntagende yihebye akagenda abazwa n'umubiri ariko akavuga ati ntinze kugerayo nicyo ubundi kwa muganga twakaba tuvuga ngo ntinze kugerayo sikove ndagushimiye narasamuye mutungire umunsi mwiza ngire ibihe byiza kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion House dukorera mu mujyi rwagati mu nyubako ya Miki. Winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo corridor imbere. Dukorera ku muryango nimero GB17B. Uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion. Aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza. Ku bindi bisobanuro
duhamagare kuri 0786 65 77 00. Scovia Fashion House, style with us.